mu by'ukuri nari nkomeretse ariko ikintu nishinja ni uko ibikomere byanjye ntabitwaye neza nararetse biranganza ntabwo nagize ubwenge cyane kuko igihe kigeze natangiye kwinjira mu bintu by'ama relationship ariko mba naive cyane nkajya rwa mugende gukundana n'umuntu bikamera nkaho ndi kwigura nkaba nakora igishoboka cyose ngo ndebe ko yankunda mu by'ukuri nta bwenge na buke nigeze mbishiramo noneho na kariya kantu bahere ubwe uri mwiza iki ntabwo mu by'ukuri nabyitwayemo neza rero mba muri izo nzira zitari nziza mwatangiye kugenda mu bigare nkiri muri segonderi nari naragize umugisha nabyita nko kwiga nsinda usanga niga nko mu bigo by'abakobwa gusa bimwe bisaba amanota menshi mu gihe nabaga nkiga na focus yanjye ari amasomo rero nsoje nameze nk'ihene iciye ikiziriko nibwo natangiye kwinjira mu bigare twari tujya guclubinga mu maklabu tukanywa amayoga ugasanga uyu munsi ndi kumwe n'umuntu muri relationship ukwezi kumwe turarekanye mfashe undi mu by'ukuri nta cyerekezo cy'ubuzima nanjye nari mfite kubera iki nahoranaga drama ntabwo najyaga mbona umuntu unkunda bihagije nk'uko numvaga nshaka gukundwa nahoranaga utuntu tw'utubazo nkashaka umuntu turi kumwe abe papa abe mama kandi ntabwo byari gushoboka nyine nkasaba ibirenze ibyo umuntu ashobora gutanga igisekeje nuko nabaga nsaba n'ibyo nanjye ubwanjye ntabasha no gutanga nahoraga numva mfite ikibazo pe ariko nkaba ntabasha gusobanura ngo mfite ikihe kibazo kuko nagerageje n'aba therapist ako simbashe kumusobanurira ngo aho mfite ikibazo abe yabasha kumfasha nibyo ntibimfasha mu gihe we yagendaga inzira yose avuga narashatse mfite umugore mwiza aratwite muzaze kudusura ibintu nk'ibyo abimenye ko ngiye ndwara mbihisha biramukomeretsa ubwo tukomezanya gutyo muri urwo rugendo rutari rworoshye nabwo igihe kiza kugera aho navuga ngo natangiriye nk'inzira y'umusaraba iyo utwite hari igihe kigera nyine ukajya kwa muganga twagiye kwa muganga tujyanye nawe tugiye gukoresha ibipimo basanga ntabwo duhuje basanga mfite uburwayi we ni muzima uburwayi buhe ubwandu yego virusi itera sida basanga ndarwaye we ni muzima kandi ntabwo murenganya na gato ndamwumva cyane rero twasubiye mu rugo uvi inkuru yanjye iyi ni moto kugira ngo uyitware ubyemerewe ni uko ufite kategori A kwiga ni iminsi mike cyane ukaba wabimenya imodoka za B automatique turazifite nshyashya ngizi ni hano maze kuri kategori C y'amakamyo harimo na howo inyito byo gukora rimwe ntabwo yarangiriye kuri provisoire gusa ushobora no gukorera permis definitif ukaba wabona permis B ya manuel hose ni hehe ni muri Action College nikaze kuri buri muntu wese utega amatwi inkuru yanjye twizere ko mumeze neza twizere ko ibihe bikomeje kubahira mu byo muri mu byose Imana ikomeze ibateze imbere ariko na mu bwanyu mujye mukora ibishoboka byose kugira ngo ubuzima bwanyu bugende neza kenshi arubwo tujya twibaza tuti kuki twebwe Imana itatwibuka ku bwenge Imana yaguhaye ubukoresha gute kugira ngo ubashe kugera ku byo wifuza ubashe kugera ku byishimo byawe nibyo Imana irahari iradufasha ariko twebwe dufite iki kugira ngo ibashe kudufasha dukoresha gute ubwenge bwacu kugira ngo ibashe kudufasha tuba ifura gute mu buzima bwacu kugira ngo two kwikururira imizimu two kwikururira ibibi bituma natwe ubuzima bwacu bugenda nabi iyo uhemukiye umuntu iyo uhemutse uhemukiye umukobwa uhemukiye umusore uhemukiye umwana wawe uhemukiye umuntu runaka nta diro na ntoya irimo
urabizi ko iyo nicaye kuri kamera gutya tuba tugiye kuganira ku nkuru iri very sensitive, inkuru tudakeneye ko nyirayo aza kuri kamera bitewe n'inkuru ye. uwo tugiye kuganira n'umukobwa mwiza cyane, muremure cyane, w'inzobe, w'imisatsi miremire. Arya izina ni Davina. Davina niwe tugiye kuganira. Afite inkuru y'ubuzima bwe yamushaririye, ari niyo itumye ajya inyuma ya kamera. Davina, uraho neza? Uraho neza Jeff. Ni amahoro? Ni amahoro. Ko ufite ijwi nk'irya Antoinette Nyongera CD? Niko bajya bambwira nanjye. Niko bajya kubwira? Neza neza, wagira ngo niwe turi kuganira. Nuko Davi, tugiye kuganira ku nkuru yawe, ku byo waciyemo, ku buzima bwawe. Nevuze ni umukobwa mwiza, bashobora kugira ngo ni ugukabya kuko batari kumureba. Abantu ntibajya kuvuga kuri mwiza? Barabimbwiraga. Barabikubwiraga? Uyu munsi ntabwo bakikubwira? Barabimbwira ariko bitewe na situation ndimo sinyumva ari iby'ingenzi bivuge gutya hari. Wumva utabyakira? Mbere babikubwira se wumvaga bigukora ahantu cyane utarakomereka? Kubera ahari n'imyaka narabibyakiraga cyane nkabifata. Warabyakiraga cyane? Kumva ubyegereje umutima? Amarira yatangiye kunga mu maso, biragukomeretsa? Ntabwo nabyitwayemo neza. Ntabwo wabyitwayemo neza? Bibaho cyane Davi, bibaho cyane, bibaho cyane, sibyo? Burya ikintu cya mbere ni ukumenya ko icyo kintu utacyitwayemo neza, ukanacyemera, ukanacyatura. Bituma nibura ushobora gufata indi ntambwe y'ubuzima, ukavuga uti byabaye byarabaye, reka nemere ko byabaye, nakoze amakosa, ntabyitwayemo neza, ntangire urugendo rw'ubuzima. Tutaratangira inkuru yanjye, batarakoze n'amazi n'agatishu, tutaratangira inkuru y'ubuzima bwawe, aka kanya urumva umeze gute muri wowe? Ubu ugiye kuganira natwe ko iyo mbonye umuntu amarira ajenze mu maso, mpita nibazamo imbere ameze gute? Ubundi najyaga nibeshya ko inkuru yanjye namaze kuyakira, ariko ubu nibwo mbonye ko mu by'ukuri ntarayakira neza. Ni ubwa mbere nyine nisanze muri situation ndi ngomba kuba open up, nkaba navuga ukundi kwiyumva biravanze. Gute? Niki kivanze? Jarimo uruvange rw'ibintu byinshi, ko ndumva gusohora ibindimo, ikindi nkumva bisa nk'ibiremereyemo ukuntu, ariko ndi bubishobore. Urabishobora byanze bikunze. Davina, reka duhite dutangiye inkuru yawe n'ibyakubayeho. Sinkubaza ngo byatangiriye he, n'ubizi. Umwanya ni uwawe, ufunguke tubwire, kandi ndabizi ko iri ni itangiriro ry'ikindi gice cy'ubuzima bwawe. Umwanya ni uwawe. Urakoze. Inkuru yanjye ihera mu bwana bwanjye. Ntabwo nagiriye umugisha wo kurerwa muri famiye n'ababyeyi banjye. Ubwo rero urwo rugendo rwose nagiye ndakomerekeramo. Menya ubwenge, nakuze ndi umwana ariko ufite ibibazo byinshi. Ibibazo byinshi,
ku buryo n'umuntu mukuru wabaga ureba kure yarabibonaga akavuga ariko aka kana ntibimeze neza. ubwo icya mbere cyankomerekeje nakuze bambwira ko mama wanjye yantaye. bakubwira ko mama wanjye yantaye ndi umwana muto. byarankomereraga cyane kuko nta n'ubwo nagiriwe n'umugisha wo kurerwa wenda n'abandi bantu ngo bankunde. uwo twabanaga yankoreraga tosha cyane. rero nkora nibaza kubera iki, kuki nyine Imana yemeye ko njye bibaho ibintu nk'ibyo. ubwo rero nkura muri ubwo buzima mu by'ukuri nari nkomeretse. numvaga nanjye ubwanjye ntabasha gusobanurira umuntu uko nabaga niyumva. nabonaga numva emptiness, ntabasha kwinjiza umuntu umutima wanjye ngo musobanurire yumve uko niyumvaga. ndakura gutyo aho ngaho mbara ntabwo mpatinda. nkura muri ubwo buzima butari bworoshye butari bwiza. ngeze imbere ndangiza secondaire nabyo bitoroshye. rero aho nyirangirije niho urugendo rwanjye nshaka ko dutsindaho cyane rwatangiriye. mu by'ukuri nari nkomeretse, ariko ikintu nishinja ni uko ibikomere byanjye ntabitwaye neza. nararetse biranganza, ntabwo nagize ubwenge cyane bwo kuvuga ati nari nzi ko ari njye muntu kuri iyi si ukomeretse, ariko naje gusanga atari ko bimeze. buri muntu wese aba afite ibye, buri muntu wese aba afite inzira y'umusaraba we, ariko tukarushanwa mu buryo dutwaramo ibikomere byacu. hari ubona ibikomere bye akavuga ibikomere byanjye ndabizi, ngiye gukora ibyo wahereye uvuga, ngiye gukora iki niyubake, ibintu nk'ibyo. hari n'undi rero uhora mu hahise, kuvuga byagenze gutya na gutya, yakora n'ikosa yabona ingaruka z'amakosa ye, kuvuga bibaye gutya kubera kanaka, kubera ibi n'ibi, ntiyemere blame yiwe ntayishireho. rero njyewe impamvu mvuga ko nakoze amakosa ni uko nagiye muri iyo side iri negative, nkakura mfite negativity nyinshi muri jyewe. sinemere mu by'ukuri intege nke zanjye, nkora gutyo. rero igihe kigeze natangiye kwinjira mu bintu by'ama relationship, ariko mba naive cyane, nkajya rwa mugende gukundana n'umuntu bikamera nk'aho ndi kwigura, nkaba nakora igishoboka cyose ngo ndebe ko yankunda. mu by'ukuri nta bwenge na buke nigeze mbishiramo. noneho na kariya kantu baherewe ubwe uri mwiza iki, ntabwo mu by'ukuri nabyitwayemo neza. rero mba muri izo nzira zitari nziza, mwatangira kugenda mu bigare. nkiri muri secondaire nari naragize umugisha, nabyita nko kwiga nsinda, usanga niga nko mu bigo by'abakobwa gusa, bimwe bisaba amanota menshi. mu gihe nabaga nkiga na focus yanjye ari amasomo. rero nsoje nameze nk'ihene iciye ikiziriko. ubwo nkagenda gushaka utuzi nk'abandi, ariko ugasanga nyine ntabwo ndi kubyitwaramo neza. nibwo natangiye kwinjira mu bigare, twari tujya gucurabinga mu maklabu, tukanywa amayoga. ugasanga uyu munsi ndi kumwe n'umuntu muri relationship, ukwezi kumwe turarekanye, mfashe undi. mu by'ukuri nta cyerekezo cy'ubuzima nanjye nari mfite. kubera iki utafataga umuntu umwe ngo mujye in relationship mukundane ahame? nahoranaga drama. ntabwo najyaga mbona umuntu unkunda bihagije nk'uko numvaga nshaka gukundwa. nahoranaga utuntu tw'utubazo, nkashaka umuntu turi kumwe, abe papa abe mama kandi ntabwo byari gushoboka. nyine nkasaba ibirenze ibyo umuntu ashobora gutanga. igisekeje ni uko nabaga nsaba n'ibyo nanjye ubwanjye ntabasha no gutanga. nta nubwo ari muri relationship gusa z'abahungu n'abakobwa byangoye, no kubana n'abandi byagendaga bingora. inshuti ugasanga ndashaka guhora nshaka kubateka gusa, nkaba njyewe ntatanga
umunezero mu buzima bw'umuntu ahubwo aba ari njyewe aba ari njye bitaho aba ari njye bakunda ibintu byose iyo nsubije amaso inyuma mbona nyine niba bwari ubwana ariko nareba imyaka nari mfite nkabona yari myinshi sinzi nyine ikibazo mu by'ukuri cyari niya emptiness wavugaga bikomeza gutyo nahoraga numva mfite ikibazo pe ariko nkaba ntabasha gusobanura ngo mfite icyo kibazo kuko nagerageje n'aba therapist ako simbashe kumusobanurira ngo aho mfite ikibazo naho abe yabasha kumfasha nibyo ntibimfasha ubwo ntabwo nzi niba ari njyewe hari wararemereje ibyo bintu by'ibikomere cyangwa kuko byari biremereye gusa njye byaransinze kuko nagendanye nabyo imyaka myinshi cyane igihe rero cyaje kugera ndi muri ubwo buzima bw'akavuyo budafite intego butazi icyo bushaka butazi aho bujya nibwo naje guhura n'umusore iyo ndebye nyine namwita nka marayika murinzi ahari Imana yari yohereje kuko wenda iyo bitagenda uko byagenze nashakaga no gupfa sinzi nyine ukuntu sinzi sinabaga mu kuntu yari imeze ubwo mpura n'uwo musore muri ayo mafuti antera inda rero ariko we twari dutandukanye we bari namwita nka ba bantu abantu twita ba ngeso nziza nyine yari umwana mwiza yari umuntu mwiza afite umuntu ubona we ubuzima bwe buri ku murongo azi icyo ashaka mu gihe yakoze n'amakosa akamenya uko ari buyakosore njye nawe twari dutandukanye cyane ubwo igihe kiragenda ndamubwira ndatwite arangije arambwira ati agira ukuri cyane arambwira ati rero kubera imico yawe ntabwo twahita dukora ubukwe ntabwo nabyemera ko twahita dukora ubukwe gutya ariko ubwo utwite nanone ntabwo nakwemera ko ugenda umwana wanjye agakurira kure yaho ntari ati ko njye nari mfite intego nashaka kuba papa nashaka kubaka ati rero ikintu tugiye gukora ugiye kuza tubane ufate igihe Imana igihindura abantu niguhindura ukaba pose ukaba mama ushaka kwicara mu rugo akarera umwana ubwo uko ushaka tuzabukora yego byarabanje kungora kubera navugaga sosiyete bamwe bandeze nakuranye nabo barabifata gute kandi n'ubundi urumva kubera iyo myitwarire nagezeho nkagira hari amagambo menshi yabaga ahari atari meza nubwo noneho ngiye kubiprovinga ko byari byo nk'ayo magambo bakunda kuvuga yaratunaniye ni ikirara ibintu nk'ibyo noneho ubwo nta yandi mahitamo nari mfite mu by'ukuri ko numvaga uwo mwana nyine nanjye mushaka numvaga nahise numva ahari ari we muntu nzakuraho rwa rukundo nifuzaga kuva nkiri muto kandi byari byo naje gusanga byari byo turagenda turabana yambereye imfura nta kibazo na kimwe twigeze tugirana igihe nabanaga nawe niyo twajyanaga ibibazo ni njyewe byabaga biturutseho kuko nari ntarabasha gusetoringa ugasanga ndi kurwana no kubihisha ko nashatse mu gihe we yagendaga inzara yose avuga narashatse mfite umugore mwiza aratwite muzaze kudusura ibintu nk'ibyo abimenye ko ngiye ndwara mbihisha biramukomeretsa ubwo dukomezanya gutyo muri urwo rugendo rutari rworoshye nabwo igihe kiza kugera aho navuga ngo natangiriye nk'inzira y'umusaraba iyo utwite hari igihe kigera nyine ukajya kwa muganga twagiye kwa muganga tujyanye nawe tugiye gukoresha ibipimo basanga ntabwo duhuje basanga afite uburwayi we ni muzima uburwayi buhe ubwandu yego virusi itera sida yego basanga ndarwaye we ni muzima yego byahise bisubira inyuma noneho burundu kandi ntabwo murenganya na gato ndamwumva cyane rero twasubiye mu rugo ntabwo urwo rugendo
rwatworoheye habe na gato kandi kuri twese ari we yahise atangira ati wari ubizi waje ubizi washaka kunyangiza ibintu nk'ibi noneho wasubiza inyuma koko wareba n'ukuntu nitwaraga nk'umuntu ufite ihungabana akavuga ati wari ubizi kandi noneho njye nkaba nzi ukuri kwanjye ko ntabyo narinzi ko muri ako kavuyo kose ubusinzi biki nta nubwo nari nagize n'ubwenge bwo kuvuga ngo njye no kwa muganga ubwo tubana gutyo bitoroshye mu byo wakoraga byose nta protection ntabwo wabyibukaga byaterwaga umuntu ntabwo nyine nari ntabivuga gutyo wenda ngo tujye biri muri bwa buryo bw'uburaya bwo kwigurisha ndakubyumva ariko nabaga mfite nk'umuntu uwa nyuma nzi namenye ko icyo kibazo cyavuyeho twamaranye igihe kirekire bigeze hamwe wizera umuntu rero ni aho ngaho byangirekeye kuko hari igihe protection ubwo bwenge nawugiraga ariko nk'uwo njye nabonye ari nka kwa kundi hari navuga ngo iyo uri mu mafuti ibyago nyine ntumenya aho bivuye ko nta n'uburinzi bw'Imana uba ufite narebye ukuntu abandi bose najyaga ngerageza twaba turi gukundana tugakoresha protection ariko uwo nguwo nyine nanjye ubwo ntabwo ari ikintu nabasha gusobanurira ubwo bikomeza gutyo bitoroshye habe na gato komera cyane David ni iki cyakugoye aho ngaho utajya wibagirwa umunsi twari turi kwa muganga umunsi muganga yaje akavuga ngo ntimuhuje n'ikintu numvise kingoye cyane nahise ubwo ari we ari nanjye nta n'umwe wari uzi icyo gukora ari we yaravugaga ati ndashaka umwana wanjye none se biragenda gute uyu muntu se ko nzi situwasiyo ya famiye yiwe ko nzi kuva mu bwana kuko bimeze ndamureka ameze gutya muri situwasiyo bigenda gute niyo navuga yanyerekeye umuntu arihangana turagumana ariko mu by'ukuri tugumana ashikagurika hamwe akaryamye ukajya kubona ukabona arashidutse n'ubu ntibirakira arashidutse azi ko wenda nikase nawe nkamukata ubuzima busa nk'ubugoranye kuko ubundi afite ibyo akora nta kibazo cyari gihari mu bijyanye n'imibereho gusa kuva icyo gihe ubuzima nyine bwaranze kuri we ubuzima bwahise buba nk'ubuhagaze ibintu byose ukabona nta na kimwe nyine akitayeho akazi ibiki yabaye muri situwasiyo ubona ko afite ikibazo mu by'ukuri gikomeye kandi nanjye ntazi ko ndi bumufashe ko nanjye ntabwo nari norohewe ubwo tuguma gutyo igihe cyo kubyara kiragera kuko ubwo urumva abajyanama bahita baba benshi uwo muntu mureke wikwiyangiriza ubuzima wasanga n'umwana atari n'uwawe kandi ntabwo mbarenganya byarumvikanaga arangije aravuga ati ntabwo umuntu uba urimo ese nyine ukumva nawe mu by'ukuri ntazi ngo arakora iki ubwo igihe kiragera cyo kubyara umwana avuka banasa cyane umwana avutse bisa nkaho byoroshyemo akamurare karagarukamo ariko gake ko akunda umwana cyane
yageze arambwira ati rero mu by'ukuri tugiye kubana njye nawe kubera umwana kugira tumuhe amahirwe wowe utabonye ati ubwo ibitazagenda neza uzabyihanganira nakubwiye ko ari ubunyakuri nubwo ntashobora kubera uko yiyumva ni uko ati ibitazagenda neza uzabyihanganira numvaga ari byo nyine na n'ubu ndacyabyumva ko ari kubera ko njyewe niyo nishize mu mwanya we mbona ntanabishobora tukomeza gutyo rero mu bintu nyine bitoroshye tugenda turwana n'ubuzima gake gake kumva njyewe nubwo ntabwo nkora nari ndi kwita ku mwana uretse ko ngo asa nk'uwigiye hejuru ariko mu rugo hagenda haza ibihombo byinshi bigiye biturukaho bigiye bituruka nyine kuba mu by'ukuri mu mutwe nawe atakimeze neza byarangiritse ubwo inkuru yanjye muri mwabanaga gute nk'umugabo n'umugore gute cyangwa muracyabana turabana n'umutipe n'uwo mugabo muracyabana turacyabana mubana gute se ntabwo mujye mu by'ukuri ntabwo natwe tuzi ntabwo tuzi ngo ntabwo nabasha gusobanurira nitwe tuzi ko turi kumwe kubera umwana nta nubwo tuzi ngo future yacu imeze gute nyine byaratuyobeye ntabwo tuzi mu by'ukuri sinzi uko nagusobanurira turi kumwe juste kubera umwana mumaranye igihe kingana iki imyaka 2 mumaranye imyaka 2 tujya kuzuwa 3 ubona hahira urugo nawe icyo ubonye ukahazana ukamutegura the future yo nayo ariko ibindi uko ashobojwe arabikora ariko nk'uko navuze ko nawe ntabwo ubuzima bwo mu mutwe bwiwe ubu ngubu bumeze neza kandi mu by'ukuri mbizi ko ari njyewe wazanye wamuteje ibibazo ko ndabizi ubuzima yarabayemo bwari ubuzima buri ku murongo budafite ikibazo na kimwe rero kuva ibyo bintu byaraza kwiyakira byaramunaniye ibintu bitangira kugenda bipfa bisubira inyuma gutese akazi se hari nk'akazi kamwe na kamwe bavuga ati aka ngaka sinkashoboye ibindi numvaga naza kuvuga mu gikari uvuze gute ibindi numvaga naza kuvuga mu gikari niba nta kibazo mu gikari n'ubundi nta muntu ukuzi uri inyuma ya kamera ubyibika tuvuge yabaye addicted kuri wina kuri wina mbere ntabwo ariko byari bimeze se ubu urumva sinanakoma ahita ambwira ati ibibazo byose niwe wabizanye yabaye imbata bidusobanura mu kinyarwanda utabyumva byumve urumva n'amafaranga abonye ko niwe ukora wenyine abavuga ati mbese nyine fagitire agomba kwishyura ni nyinshi rero akaba wenda yagerageza andi mahirwe kuba yakina nk'urusimbi mbivuge gutyo betingi ukajya kubona ukabona birangiye byanze bamuriye dusigariyeho ukabaza ati se kuki bimeze gutya ati ibi byose nyine ni ibibazo byawe niwe wabizanye ibintu nk'ibyo mbese mu rugo iyo abantu basuye muba mumeze gute dushushanyirize ubwo buzima bwanyu nta muntu wamenya ikibazo cyacu keretse nyine uwo twaganirije uwo twabwiye ariko iyo nta muntu uhari nta kuganira nyine mu by'ukuri turi kumwe kubera umwana mu by'ukuri se iyo habaye ubukwe babatumiye biba bimeze bite ntabwo tujya tujya mu makwe kenshi tuba turi mu rugo ntabwo biraza nyine ibyo gushyira hamwe wenda nk'umugabo n'umugore ntabwo biraza murara mu cyumba kimwe se yego
ubwo si ibyo bintu birashoboka murara mu cyumba kimwe umwaka umwe ugashira ibiri igashira no ari ubundi buryo dukoresha kwa muganga baduhaye ariko nyine mu by'ukuri kugusobanurira ntago biraza nyine kwiyumvanamo kuri we ariko kuri we ntabwo arambabarira mu magambo make. wumva uyu munsi se ikintu wicuza gikomeye cyane mu buzima nubwo bwose waciyemo ni iki? nicuza ko ntabashije kureba kure ngo nakire amateka yanjye nari mfite ntari kugira icyo nkoraho bashe kuba nategura ejo hazaza hanjye ko byari gushoboka byari gukunda ko nari naragiye ngira amahirwe nubwo nize nabi nkasoza ntinze kubera amateka ariko nibura byarakunze ndiga kandi niga neza nsoza mfite amanota meza rero nicuza kuba ntarakoresheje neza amahirwe nagiye mbona mu buzima. ubuzima bw'iraha navuga utajya wibagirwa waciyemo n'uyu munsi ujya uvuga uti wasubiza inyuma nabisiba ni ubuhe? ni ibyo byo kugendera mu bigare ntashizemo n'ubwenge nashize mu bwenge nkaba nakora ikintu atari uko nkikunze ahubwo ngo ndashaka kwisanisha n'abo turi kumwe mu by'ukuri atari nuko binandimo n'izo nzoga ntabwo nazingaga ko zindyoheye ahubwo nkashaka mpuze n'abo turi kumwe rero icyo gice mba numva ntashaka no kukibuka. ni naho wavuze ko kenshi wakundaga n'umuntu usa n'uwigura mu by'ukuri mu bigaragara umukobwa mwiza cyane babaga bagushaka I think kubera iki utumvaga ko bagushaka utumvaga ko nawe ufite icyo utanga buri gihe ugashaka kwigura? ni kwa kundi numvaga ya emptiness nahereyeho nkubwira ni ukuri iyo emptiness nta muntu n'umwe nabasha kwisanga ngo yumve ufitemo ubusa nta kintu hari ikintu kituzuye hari ahantu ndi vide iyo vide yuzuye maze kubyara ko urumva n'ibyo bibazo byose nahise ninjira mu gusenga abantu nyine iyo ibintu biturenze nta kindi twakoretse kwiyambaza Imana aho niho iyo vide isa nk'iyuzuriye ariko icyo gihe nahoraga numva n'umuntu turi kumwe mu by'ukuri atankunze nk'uko mbyifuza cyangwa ukabona bisa nk'aho nawe turi kumwe kubera bambona nzi kumwe n'umukobwa mwiza ahari ibintu nk'ibyo nari ntarabona umuntu numva ndakunzwe by'ukuri keretse uyu nguyu turi kumwe uyu muri kumwe nubwo nyine nkimubona tugitangira gukundana nahise numva nsubijwe mbivuge gutyo nari nzi ko nsubijwe ngiye kubaka amateka nkayareka nkahindura ubuzima n'ibyo bigari nkanabivamo ikikwereka ko mu by'ukuri ari n'ibintu ntakoraga kuko bindimo byanyoroheye kubireka kuko nari mpuye n'umuntu uri pose umuntu wanyawe byaranyoroheye kuva ku nzoga byaranyoroheye kuva mu bigare byaranyoroheye kwicara nkaba pose nkaba umuntu wo mu rugo byaranyoroheye cyane ni ukuvuga ngo rero igihe nahuye nawe mwabibona ko ankunze hamwe numva nyuzwe hahise hazamo ibyo bibazo by'ubwandu wese wicuza kubera ikimana bino bintu bimbayeho mbonye umuntu muzima none dore hari ikintu gihise kiza gituma tutabana cyane ntabwo byabura ariko nta kintu kindi nari mfite cyo kubihinduraho. iryo jambo se wahise uryibwira uvuga uti ntacyo mfite cyo kubihinduraho cyangwa wabanje no kurwana kutabyakira? ntabwo ako kanya byahita biza nabanje kurwana kuvuga oya nabanje kurwana guhakana ndagenda mu makirinike menshi nkasanga n'ubundi n'ibyo rero kwiyakira byarangoye sinzi ko n'ubu ntiyakiriye ariko uko biri nabashe kumva amakosa yanjye
mbaje no kuvuga ngo ngiye kwakira ingaruka z'amakosa yanjye ahubwo ndashaka igisubizo. Narebye igisubizo mbona nashatse ikindi kintu mbona mbere aho ndakibura, mbona n'umwana wanjye wenyine. Ndavuga okay, reka basi mpagarare kubwe, nkomeze ndwane kubwe, ariko ntabwo byari binyoroheye. Ukunda guta umugabo wawe ukamwita umugabo wa partner wawe? Sinzi uko nabikubwira, natangiye avuga ngo mubona nka marayika murenzi wanjye. Ndamukunda cyane ku buryo nyine mba mbona ntacyo nabasha kumuha, mba mbona ntacyo nabasha kumwitura. Niyo mpamvu mba ngerageza amahirwe yose nabona, nkavuga wabona Imana iciriye inzira nibura yo gukomeza kuvunika wenyine, mufashe mwiture muri magambo make. Urumva ko nyuma yo kumenya ko ufite ubwandu nawe byamugizeho ingaruka mu buryo bwo mu mutwe, imitekerereze cyane. Iyo ubona ameze kuriya, uzi ko yari umwana mwiza witonda nk'uko numvise wakomeje gusa naho witubwiraho, we ntabwo uhita byongera bikagusubiramo bikakurya cyane, kuko urumva n'ukuntu tuba tubanyeho hari ibintu umuntu aba atavuga, nyine hari nk'ibintu bigera bakavuga ibi bivuga ndamusubiza inyuma, kandi nawe aba ari uko bavuga navuga iki nkamusubiza inyuma, mbese ugasanga hagati yacu harimo ikintu nakwita nko kwishishanya. Noneho iyo byanze, iyo hagize nk'akabazo kaba kandi nzi neza ko ari njye nyirabayazana, hari igihe mba numva rwose kwibabarira byanze. Byanze kunze hari ukuntu umuntu aba atekereza ejo hazaza, nawe ntabwo ubuzima bwahagaze, acyariho ko uyu munsi usigaye ujya kwivuza ukavuga reka njye kureba abaterapisite, reka njye kureba rweme tuganire nuko ari cyo wifuza ejo hazaza. Wumva wifuza imbere hameze gute David? Icya mbere nshaka gukosora, umva ibyo byose bimaze kumbaho, nahise mbona nta kindi kintu nsigaranye cy'agaciro uretse umwana wanjye. Nahise numva nshaka gukosora ibi byo bikomere byanjye kwanza byo mu bwanwa. Nahise numva nshaka kubanza nkakira, kuko naje gusanga nta muntu utanga icyo adafite, kandi iteka umutima ukomeretse ukomeretsa abandi. Nahise numva ngomba gukora uko nshoboye nkakira. Niyo mpamvu no kumva ko biri no mu byatumye nifuza no kuganira nawe ngo basi nsohore, ndi gukora uko nshoboye ngo nkire, kugira mbashe kurera umwana wanjye neza, mukunde, mwiteho. Ikindi kintu numva kindi ku mutima cyane, mpora nsaba n'Imana ngo incire inzira mbashe gukora cyane, kandi izabimeremo n'umugisha, nibura umwana wanjye ntazagire ikintu abura na kimwe, nyine muhe ibikenewe, ibyo ntabonye nk'umwana. Wumva se ibyo byatuma nibura umugabo wawe, umwita umugabo wawe, wumva byatuma umugabo wawe mubana akakumva ukamwumva? Urumva njyewe nizerera mu gihe, iyi ni impamvu mbona bikimeze gutya nkapfa kubyumva, haracyari na kare, ariko mba mbona ndamutse ngize umugisha nibura nkabona icyo gukora, nkajya ngira icyo nzana mu rugo nkamwunganira, n'ibyo bibazo yanabigira ntihahite hazamo gapu nini cyane, nibura nkaba mpari nkamufasha. Nizera ko ari igihe cyazagera twese tugakira, ariwe agakira, ndavuga mu buryo bw'amarangamutima, nanjye nkakira, kuko njyewe ntabwo nakira akirwa atarakomera, kuko iteka ryose
iyo mubonye ameze kuriya nijye ubyishyira kumvuga nijye nyirabayazana. ntuba ufite ubwoba ko azagucika? icyo kintu ntabwo kijya kiza mu mutima wawe? ntabwo njya mbitindaho kubera ko no kuba turi kumwe nta ruhare nabigizemo habe na gato. ubwo nibijyana gutyo bizaba ari uko hari Imana izanyereka icyo gukora. sinyabitindaho sinyanabitekerezaho biramutse kuko bibaye mba numva no kuba turi kumwe mba numva ntamukwiriye. ni ukuri mba numva ntamukwiriye, mba numva ari nk'ubuntu Imana yangiriye. rero ubwo ntabwo njya mbitindaho mvuga ngo kuko mba numva hari igihe kigera nkumva namuruhura, nkumva namuruhura nkamubohora, kuko hari impamvu kuba ndi kumwe nawe nyine ni ukumuboha. icyo kintu kiragoye cyane. hari igihe rero mba mbona ari gufata imitwaro yanjye nawe nkayimwikoreza, hanyuma mba namuruhura, ariko nkabona nabwo ntabwo igisubizo kiri guhita kigaragara. ubona gukunda cyangwa ni wakugirira? mbona nkunda, kuko mbona nkunda ko inshuro nyinshi n'igihe ngerageza kumubwira se waretse tugatandukana nkagenda nkita ku mwana nawe ugakira. ko n'igihe n'Imana yazaguha n'umugisha ikaguha undi mu by'ukuri nkakuruhura, nkumva atabyumva avuga ati reka dukomeze tugerageze, hari igihe bizagenda neza. aramutse abyutse akakubwira ati nta ejo heza ndi kubona hacu, buri wese acukwe, wabifata gute? ntabwo namujajinga mu by'ukuri, ntabwo sinamugaya, ubwo byaba ari ibyo, ni ukuri nabyumva, kandi uku niko kuri ko mu mutima wanjye, kubera ko nabikubwiye kenshi no kuba turi kumwe mba numva ntamukwiriye mu by'ukuri, ko ni umuntu mwiza birenze icyo njye nahabwa. hari igihe se mujya mwishima nko mu rugo cyangwa muri mwembi, muri babiri, muri batatu n'umwana wanyu, nyuma bigahita bihinduka, cyangwa ntabwo mujya mugira igihe cyo kwishimana muri nk'umuryango? turishima cyane cyane kubera umwana ataravuka byo byari ibindi ariko aho umwana yavukiye bisa nkaho umucyo wagiye ugarukamo gake gake. mugiye mu rugo muratashye, bamaze kubabwira ko wowe ufite ubwandu, we ntabwo afite, uzi ibyo waciyemo, uzi ko yitondaga nk'uko wabibonaga cyangwa yanabikubwiye. mugeze mu rugo yitwaye gute? ni iyihe reaction utajya wibagirwa muri ibyo bihe bya mbere yagize? byaramugoye cyane. yarabanje arambwira ngo baravuga ngo bari kubeshya. mu marira cyangwa? cyane, menshi cyane. urumva twese byari byaducanze, ntabwo nari nzi icyo kuvuga, nawe ntiyari azi icyo kuvuga. twaratashye turaceceka, bigeraho abura icyo akora, noneho arampoza arambwira ati ndakumva, ati sinzi ko nzabishobora ko tuzabana ariko nzagerageza. dutangira tubwiye ku bikomere wahuye nabyo kuva uri mutoya cyane, tuvuga ko watawe na mama wawe. duhe gato ku nkuru ya mama na papa, byagenze gute? nta makuru menshi mbifiteho byo, kuko nyine nakuze mama wanjye ntamubona mu buzima bwanjye, ntanamuzi. nakuze mbana na step mom, mukadata, ariko ni amateka ntajya nkunda gukurura cyane. ubwo maze gukura ubwenge butangiye nko kuza, nibwo wenda nakoraga nk'amakosa. papa wanjye agahita ambwira ati ushaka kwigira ikirara nka mama wawe, ushaka kwigira nabi nka mama wawe,
ariko ntazi ngo bapfuye iki byagenze gute none rimwe nk'amase mama wanjye byagenze gute ati mama yaragutaye yarakwanze araguta uri uruhinja ugomba kumureka ntacyo ugomba kumubaza ndamusaba ati ntabyo nzi ubwo nyine nkora gutyo ariko icyo ni ikintu cyangwa kwakira cyane. Mama se mwaje kubonana nyuma baje kumenya amakuru ye? Igihe kimwe papa wanjye ko yaje kugera yitaba Imana, igihe kimwe twagiye gushyingura papa wanjye nibwo umuntu yaje from nowhere arambwira ngo ndi mama wawe ngo ndagiye nzaba ngaruka. Kuri umunsi wo gushyingura ubwo ufite imyaka ingahe? 16. Wari ukuze? Nari mukuru. Yagusize uri agahinja? Bisa nkaho yansanze agahinja ko simuzi kuko abo twakoranye arimo papa wanjye n'uwo mukadata bo bambwiraga ko umwe yavuga ngo yansize mfite amezi undi akavuga ngo yansize mfite umwaka. Ubwo ntabwo nzi ukuri ni uko icyo nzi ni uko ntamuzi. Wari gatoya? Nari gato. Ubwo rero ambwiye gutyo ntabwo yigeze agaruka noneho najyaga ngerageza no kuba navuga wenda ushobora kumwumva nawe wasanga yaragize ibibazo n'iki ariko nakuri iyo shusho y'ukuntu yaje ku munsi papa wanjye yitaweho Imana abizi ko nta wundi muryango mfite akambwira ngo ndagiye nzaba ngaruka akagenda ntagaruke mva kumubabara biri kure. Ntabwo wigeze wongera kugaruka se? Oya. N'uyu munsi? N'uyu munsi. Ntabwo mwaganiye iminota myinshi? Twari mu kavuyo, twari mu bantu byasaga nkaho nawe ari kwihuta yahise agenda. Wabonye se ameze gute? Ni umudamu utari poze? Ni umudamu uri poze? Ni umudamu wari ufite utubazo twe? Ni umudamu w'isi? Ntabwo namutinzeho ko nanjye icyo gihe nari nifite ibibazo byanjye byo nyine no kumbwira gutyo nawe ndabasa n'ibyo ndarota arambeshye bimeze bite mu gihe ngiye kubyibazaho yari agiye. Ntabwo rero namutinzeho ntabwo nabasha nta nubwo ujya umenya iwabo mama wawe umenye ba nyokurume ba so wanyu ba nyoko wanyu? Urumva uburyo nakuzemo mu buryo butarimo famiye nyinshi ko nakuriye kuri side ya papa wanjye kandi yari we na mama we gusa. Abandi bari baritahiye muri jenoside rero ubwo yari papa wanjye na nyogokuru wanjye. Iyo byangaga kwa papa yanjyanaga kwa mukecuru. None se mukaso aracyariho? Ariyo. Wigeze umubwira ibyakubayeho? Oya. Ibyambayeho nyuma ntabwo nashatse kubimubwira kuko numvaga nyine atari igitekerezo cyiza ko cyane n'ubundi nta n'ikintu agiye kumfasha. Abavandimwe se muvukana kuri papa? Narababwiye. Ni bakuru se ku buryo muganira ubaririra? Arimo umukuru. Umukobwa? Komera ku byo waciyemo, komera ku bw'inkuru yawe waciyemo. None se mbwira, urumva umuntu ufite ubwandu bwa virusi itera sida ajya ku miti, afata imiti, ubasha kuyifata n'umugabo akabigufashamo? We nta kundi kubimfashamo ahubwo njyewe ndabyikurikiranira cyane. Mba ngomba kubyikurikiranira kugira ngo kubera ko muganga yarambwiye ngo nutayinywa uzapfa kandi nupfa ntuzirire umwana. Rero nahisemo kuyifata neza cyane. None se mbwira, wenda hari abifuza kuba ufite ubwandu, ntabwo bivuze ngo kuba ufite virusi nyaka ko hatakivuga n'ubwandu,
kuba ufite virusi itera sida ntabwo bivuze ko ubuzima buhagaze cyangwa bwahagaze buriho. Uzashyingira umwana wawe n'umuhungu n'umukobwa, uzamushyingira, uzamubona abuzukuru be, wamubyaye ukiri mutoya, ashobora no kubona n'abuzukuruza. Bivuze ngo ufite iyo virusi ubuzima burakomeza. We never know, ejo bundi hazaba habonetse n'imiti. Hari iyo bavuze yaje, ushobora gusanga haje none n'indi ivuga ngo n'ufite virusi ya sida ayinywe akire. Sibyo? Birashoboka cyane. Ujya utekereza kubyara umwana wa kabiri kubera iki? Kwisi bakana wirukanka. nigeze kubwiraho ko mu by'ukuri ntarabona na future uko imeze. Niko kuri ko umutima wanjye iyo nza kuba mbizi ko ari nuko nari ko mfite ubwo bwandu ntabwo nari kubyara kuko ariko utabyaye se kandi umwana yarakubereye. Sinzi ko nari kubihitamo kuko urumva iyo ubyaye umwana bimeze gutyo hari imiti baguha kugira ngo imurinde ukamwonsa ukayimuha. Iriya miti rero sinjye rwose umwana wanjye mu irekera kuko buri gihe uko najyaga kuyimuha n'urumva abana ntiba bakunda n'imiti uyimuha ari ibibazo ubona ko mu by'ukuri nawe uri kumuteza ibibazo kandi akiri umwana muto. Umwana se wayimuhaga ryari? Ni we wayinywa gutwita? Njye nayinywaga ariko iyo avutse hari imiti baguha uba ugomba kumuha akayinywa nawe kugira ngo baba bavuga ko you never know ashobora kuba wenda yaranje ari mu nda ibintu nk'ibyo. Rero iyo miti niyo iba igomba kwica n'akavirusi gato kaba kari mu mubiri we uba ugomba kuyimuha. Rero njyewe ntabwo urwo rugendo rwanyoroheye sinjye rwose irekera nayimuhaga ku gahato arira nkahita mbona ni amakosa yanjye nkumva kuko hari abo bijya bibaho ukagira ibyago umwana wawe akarwara. Numvaga aricyo kintu ntazigera nibabarira kuko nkanjye ibyo ndi gucamo mba mbizi neza ko ari ingaruka z'amakosa yanjye. Niyo mpamvu njyewe numva nta n'umuntu nyine nkwiye no kwikoreza n'umutwaro wanjye ariko ntibikunda biba nyine birangira bibaye ngombwa ko hari undi muntu uri buze akayimfasha ari we mugabo wanjye nyine. Rero numvaga ndamutse nsanze umwana wanjye afite icyo kibazo numvaga atari ikintu nabasha kwiyakira. Ku bw'amahirwe nsanga ni muzima. Nyuma y'igihe kingana iki nibwo wajya kumupimisha? Bakubwira igihe iyo avutse nka nyuma y'amezi 3 uramujyana, nyuma y'amezi 6 urukonfirima ni afite umwaka. Rero icyo gihe ntabwo wabaye ufite ubwoba uti nasenze amasengesho ntabasha kukubwira. Ku bw'amahirwe nsanga ni muzima bw'amahanga. Ubundi uko yuro n'uyu nguyu ku bwanjye mba numva nyine ngomba kwigumanira kuko mba numva ngomba no ubuzima busa nk'ubugoyemo. Rero mu gihe ntarabona mu by'ukuri future ifatika icyerekezo cy'ubuzima ntaranakira neza mu marangamutima numva naba ngumanye kariya. Waramwosaga? Naramwonsaga. Ntibigutera ubwoba se? Byanyaraga ubwoba ko nimubyara nabwiye abaganga bose ko twebwe ko papa we yabona amata mwaretse nkamukura ku ibere ati nta kibazo, ati n'abandi barabonsa, ati umwana agomba konka mu mezi 6 ya mbere ni iby'ingenzi ihangana umwonsa. Na papa arambwira ngo reka nawe tuguhe amahirwe yo kuba umubyeyi uwonsa nyine wumve uko bimera. Ako ni umugabo mwiza cyane cyane. Ubwo narabanzaga ngasenga mbere yo kumwotsa tuguha amahirwe yo kuba umubyeyi. Ni ubwo buryo namwonkeje ariko nyine ntabwo byari byoroshye
nasengaga buri munsi mbere yo kumuha ibere. uti Mana mbabarira. None se iyo wumvaga umugabo akubwira atyo atereka nawe ugira amahirwe kuba umubyeyi wonse ntihitagaza mu kantu kadasanzwe muri wowe? Amarangamutima nyine ntiyabura. Ni umuntu mwiza pe cyane. Reka tugane ku musozo w'ikiganiro cyacu. Wumvise inkuru y'uwo muvandimwe yitwa Davina, n'iryo zina ntabwo tuvuga byinshi, ntabwo soza mvuga byinshi, ahubwo ndagira ngo uri kutwumva muri kano kanya umurebe, umugire neza, ayifuza gutera imbere, ayifuza kugira contribution runaka agira mu buzima bw'umugabo we wamubereye intwari mu buryo budasanzwe. Twateguye nimero itamwanditseho ariko yanditse ku wundi muntu. Davina urayifite? Utaranayibona it's okay. Turaza kwishyira hasi muri commentaire ku muntu wifuza kumubera marayika murinzi wundi nk'umugabo we. Urabugize neza mu kubaka urwo rugo. Never know. Ushobora gusanga n'ibyo avuga bubatse urugo kandi ukagenda neza. Harimo abantu babana badahuje, urugo rukabaho rugakunda, n'uyu munsi bari kubana nk'umugabo n'umugore, nubwo yumva ko biri mu manegeka atabyizeye neza ko urugo ruzabaho. Mureke rero tumufashe mushiki wacu, tumufashe pe kubyifuza. Nimero iri hasi, commentaire ya mbere niho dushyira nimero z'uyu muvandimwe. Commentaire ya mbere dushyira nimero z'umutumirwa. Mumufashe, umwiteho, umugire umuvandimwe wanyu. Nimero aza gutanga twanze ko ijya mu mazina ye. VIS Focus ni ahantu heza cyane waruhukira n'inshuti cyangwa n'umuntu ku giti cye muri Niboyi Kicukiro, aho yitegeye neza ikibuga cy'indege Remera, no kuvuga ureba kuri stade yose BK Arena. Ibaze none ari nka nijoro. Hari ibyumba byiza bifite iby'ingenzi, harimo nka toilette, bathroom, dressing area, balcon, ahantu nyine wicara ukanywa ka kofi cyangwa ukanaruhuka unareba ya misozi yose mu mujyi wa Kigali. Internet nziza, roof terrace ifite view nziza cyane wakoreraho akazi kawe kwa kundi nyine wifite machine cyangwa unatuje. Harimo igikoni cyiza, parking ihagije, ubusitani burimo amahumbezi, ndetse n'abakozi b'umwuga bafasha abagana VIS Focus. Mwaduhamagara kuri 0792 94 55 9. Umva inkuru yanjye.